Dios te bendiga, reverendo Imana Daniel y guru mu gisherevera de Boa Vista, hariya muri Boa Vista Brazil, mu itorero ubereye pastor umuryango wawe na bene data bose byukuri no mugisha nihirwe kubasha kubatasha mwe mwese mbifuriza migisha ikomeye kandi myinshi yo imana ifitiye abana bayo muri iki gihe ariyo irimo isohora kandi ndetse nibura ngo isohoze nayo izayisohoza ni ukuvuga ngo ni igihe se reúnen ubwo todas las promesas y amasezerano yose n'ubuhanuzi birimo bikusanyirizwa hamwe ayo yasezeranije muri iki gihe byose bikubirwa ahantu hamwe mu gisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka mu mwanya wa herahera cyane mu gihembwe cya nyuma mu gisekuru cy'izahabu ari cyo gisoza igihembwe cy'iki gihe cyacu ari cyo ugusozwa kwiyerekwa ry'ihema nico gihembwe cyanyuma nibwo Imana biciye mu mwuka wayo wera izabirimo ihishurira itorero ryayo munsi y'inyigisho izabirimo ibaha ubumenyi bwo itorero umugeni rikeneye byose kugira ngo rihindurwe ndetse rizamurwe myandi magambo isezerano iri sohoreza hagati mu itorero ryayo mu gisekuru cy'izahabu no kuvuga ngo ni muri iki gihe ubwo amasezerano yose azahinduka ukuri ndetse n'amasezerano azakurikiraho nitwamara kugira umubiri mushya nayo azayasohoza kandi tuzayakira ubu ni ukwakira agomba gusohora twe tukiri muri iyi mibiri ariyo kugira ubumenyi bwa kimana kugira ngo tugire ubumenyi Enoki nawe yagize cyagiye ari bwo kwizera kwizamurwa Enoki yarafite kwizera kwizamurwa ndetse na Elisha naye nako ni Eliya no kuvanga Imana muri cyo gihe yerekanye uburyo ki ikiremwa muntu gishobora kugira ubumenyi bwo kugenda mu magari y'umuriro mu bisahani biguruka by'umuriro uburyo umuntu yagira ubumenyi bwo kuzamurwa nk'uko bazamuwe bakava muri iki kirere cya ku isi ubwo ni ubwiru bukomeye cyane ari bwo buri mwana wese w'Imana muri iki gihe cy'iherezo arimo arahabwa ubwo bumenyi kandi tuzaronka ibyo bariya nabo baronse ukwizera guhesha kuzamurwa nuko rero mukataza imbere buri gihe mukomeza ijambo message ubutumwa kandi gundira amasezerano y'Imana kuko izayasohoza nuko rero kuri iki gihe rihirwe rikomeye cyane n'umugisha kubasha kubasuhuza kandi muri iki gihembwe cyo kwitegura ukomeze mwige mucukumbure ibintu byose byo Imana irimo itumenyesha kubera ko muri byo niho harimo ibanga ryo kuronka ibyo Enoki na Eliya bahawe ukwizera kwizamurwa icyamba Imana ikabaha umugisha kandi ikabarinda urakoze cyane Daniel muri uyu mwanya nyemere kubohereza indashyo.